Ibintu sinabikora, ndaga. Ariko umukobwa nabwo bakubinga, nabwo bakubinga, si impamvu zo gutaha se dushaka? Ntabwo kancika tu. Sawa, gahunda ni iyo ngiyo. Nibo bazabikora. Abakobwa ujye ukabona ngenzi kwitira umwarimu, none wowe uri umunyeganyege, nta nubwo wamushobora, wowe ujya wanduranya ku bakobwa. Sawa, ubundi Wenda wenda wari wazi inyungu z'umwarimu, ndagasiga inyogosho yanjye. Inyogosho. Ese birarenze? Niwe nyine baba bisuzuguriye, umunyeganyege. Ubu se igihe yawe rutingiye urazizi se? Ah, man. Udakina icyiciro cya mbere, ubundi si uburi nanjye iyi ntabwo wayiterekaho. Njyewe ubundi ngira mu rugo, urumva, mvuye kujya atanyunguza, areba inyogosho yanjye, nkateramo umupira w'ingofero cyangwa nkambara akagofero. Nyine mwebwe muracyari abana, muracyishaisha, twebwe twarashaje, mu rugo baramenyeye. Gusa n'abarimu basigaye babizi, njyewe namwe mwitinya ubu ngubu. Reka. Izina ry'Imana. Class yacu, man, hariho agasinzi kari kunyunguza nka ruriya ruzingo bagize ngo ni shefu, mana yanjye. Ruriya ruzingo se, wowe ntugatinye. Dore ngo ruriya rwaje, rega dore ngo ruriya rwaje. Kakugeraho kakakuzanaho menshi, uhita ugacurika. Mwana ko musiga class cyari abantu avanye ubwo bujanja aho ngaho, man, komeza iyo wajyaga. Komeza iyo wajyaga. Reka mbihorere, ubundi mwereka kwiga. Tumuka, ibyo ntabwo. Komeza ugende ariko, man. Roza kwa kaminerivare. Mwitebe ica class nyine ari kubakenera. Gira ubwiye ko tudashaka kumwitaba. Ntabwo mushaka kumwitaba? Ntabwo tumushaka. Kandi sha mwarasakuje umunsi. Genda ariko umubwire. Genda. Mwarasakuje, mutansabyaga wishya kambareke. Ngaho mubyirengere. Abo twagusabye twakagusabye sha. Sawa. Ugiye class se? Yes. Byarabuje kabisa, gerayo urebe nta class. Baka baka bano kabisa, ahubwo nizere ko iki gihembwe nzaba uwa mbere. Kubera iki se? Se sinabaye uwa mbere mu kwirukanka? Uragenda ubwire iwanyu ko uzaba uwa mbere. Ntawe uzancaho rwose, sinabaye uwa mbere mu kwirukanka se hari uwanciyeho? Genda ubwire iwanyu. Naringize nahise meze nte se? Sisuhuza kuba wirukanka ariko asisuhuza. Ah, Maka William. William, Maka William. Asifite. Ah, ubundi munsi wose. Akamadudisita biwe mwahita mwabaginga igahita nkanjye arasamura yehuka kiriya gisenza nagace twari ubusa bwawe aracyungana. Mfite ikibazo. Ufite ikihe kibazo? Umuntu uje mu biro wirukanka ufite ikihe kibazo? Umuntu wababaye. Njye makasa akoze ku ibere. Wakoze kwibera umakasi ni wayiga mu wakangahe? Gasi yose. Wakigena mu bwirezi hano. Tegirisi sinaje. Ni wowe makasi? Njyewe makasi. Okay, injira aho wicara. Okay. Igiti bitaba hano urakizi? Ntacyo nzi. Ntacyo uzi? Ntacyo nzi tu. Uzi icyo uri kuzira cyangwa ntacyo uzi? Ntacyo nzi. Ese uri mu biki? Agaciro k'umukobwa urakazi? Agaciro k'umukobwa se nta birenze. Nta birenze, ntabwo ari icyo mubaje, ndakubaje ngo agaciro k'umukobwa urakazi? Nta birenze nyine. Ese rahise hano ikintu umukozi uri? Nta kintu wamukozeho? Nta kintu namutwaye tu. None se aje kukurega nta kintu wamukoze? Nta kintu namutwaye kabisa. Urumva nta kibazo mwagiranye nawe? Urabizi, mukozeho gakeya. Mukozeho gakeya, none kuko wamubangamiye aje kukurega, kuko wamubangamiye wamukoreragaho iki se? Agaciro k'umukobwa urakazi ku buryo ugomba kugenda umukora muhamagare RIB? RIB rwose mubabare, ntabwo nta nubwo namukozeho, namukozeho gakeya gusa. Pfukama hasi, nta soni! Mvuze ngo pfukama hasi, ntabwo uri kumva ibyo ndimo mvuga? Ariko ubundi ugira ikinyabupfura? Nta ni Nta mugayo, ubundi wakwambarira ipantaro munsi y'ikibuno, wagira ngo wambaye ubusa, nta soni ufite? Ni ukuri kw'Imana. Okay. Nta n'ibirenze. Ma nimero z'iwanyu. Nimero z'iwacu se? Ma nimero z'iwanyu. Ntabwo unyumva? Navuze ngo mpa nimero z'iwanyu. Nta phone mu rugo bagira. Ariko numva uri muzima cyangwa ufite ikibazo mu mutwe? Nta phone mu rugo, usibye grand frère uyifite Nta wenyine. kibazo, nta nimero ziwe. Nimero za grand frère se? Zime, nta kibazo. Isiko yashaka kokayine ku mupaka, ko phone yayikuyeho. Zime tuzandikemo, nta kibazo, tumuhamagare. Navuze ngo mbwira nimero z'iwanyu, ntabwo uriho unyumva. Nomero z'iwacu 078. Amata Amata kamaribori yanjye.